Magazine. Uyu munsi turagaruka kuri Simple Makeup. Nk'uko twabibonye ubushize tuvuga kuri Simple Everyday Makeup, hari ibikoresho twakeneraga, hari ibikoresho twakoresheje, ariko uyu munsi turifashisha ibikoresho byoroshye cyane. Hari abatubajije niba bashobora gukora makeup badakoresheje ama foundation. Birashoboka cyane kandi ukagenda ugaragara neza. Uyu munsi turakora Simple Makeup tudakoresheje foundation. Hari ibyo rero turi bukenere. Turakenera tiro, turakenera brosse ya concealer, turakenera setting powder, turakenera na powder nyirizina. Tuze no gukenera fixing makeup. Uyu munsi rero twatekereje ko twakora Simple Makeup idakenera foundation. Hari abantu badakunda gukoresha ama foundation cyangwa se akaba atabifite ariko akumva ashobora
up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're gentle and wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. na creyo yitwa contour de lèvres. Ni creyo yagenewe gusiga ku munwa, nayo ndakenera umutuku. Turabanza dukore contour de lèvres. Nitumara gukora contour de lèvres turakurikizaho rouge à lèvres umutuku. Nkuko nababwiye ko ngiye kuvanga, ngiye gukoresha kala ebyiri. Uyu mutuku ndawusiga ku mpande, ya yindi isa na move ndayisiga hagati. Nahisemo kuvanga kala ebyiri nkuko nabibabwiye. Ushobora guhitamo kuvanga kala ebyiri, wenda move ukayibanza hasi, umutuku ukawushyira hagati, byose birashoboka kandi biza bisa neza. Ngewe rero nahisemo ko move nyishyira hagati. Hari ukuntu rero umuntu yisiga rouge à lèvres y'ibara yahisemo, ariko ukabona iminwa ye ntisize neza. Impamvu ni imwe gusa. Niba ufite rouge à lèvres wenda tuvuge y'umutuku, ugomba no gushaka akangaka ni agakreyo kitwa contour de lèvres. Iyo wisize rero ukabona ntabwo umunwa wawe usize neza, ukabona hasi hano cyangwa se hejuru hano ntabwo byagezeho, ucishaho contour de lèvres. Aka kantu ugomba kuvuga nako karaboneka ku isoko kandi ntabwo gahenda. Hari n'ubundi buryo rero wisiga rouge à lèvres ukabona byarenzeho, byagiye hasi yo ku munwa, byagiye hejuru, ukabura uburyo ubihanagura. Icyo gihe ufata brosse ukoresha concealer, ugashyira agakonsira gakeya ugahanagura hahandi ubona byarenze. Turangije rero gusiga umunwa, turangije gusiga poudre, ubu tugiye gushyiraho fixing spray. Fixing spray ikintu idufasha ko bya bindi byose twisize byuma, bikadufata ku ruhu, kugira ngo niyo wagira aho ujya wajya ku zuba cyangwa se usuhuje umuntu utaza kumusiga ayo mapoudre wisize. Fixing spray rero ukuntu uyisiga ntabwo uyiyegereza, kuko nkuko mubibona n'amazi, iyo wisize wiyegereje bisohoka ari nk'amazi, bikaba byagutera ibizinga. Uyigiza hirya kugira ngo bikwire hose. Nkuko mubibona rero turangije gukora makeup yacu iri simple, idakenera foundation, idakenera ama highlighter, idakenera ama shadows, kandi ugasohoka mu rugo usa neza. Twakoresheje nk'ibyo naberetse fixing powder nyirizina na setting powder.
na spray na rouge à lèvres gusa ugasohoka mu rugo usa neza. Ikindi nabibutsa, ntabwo ari byiza kuryama ufite ibi bintu, ndavuga kubirarana. Ushobora kwisiga ugasa neza umunsi wose, ariko wajya kuryama nimugoroba ugakaraba ibi bintu ukabikuraho ukaryama umeze neza. Bituma umubiri wawe urara uhumeka, kuko bya bintu tuba twisize biba byafunze twa twenge two ku ruhu. Ni byiza rero gukaraba ugiye kuryama kugira ngo umubiri wawe urara uhumeka neza. Iyi ni simple makeup, ishobora kugutwara hagati y'iminota 5 n'10 bitewe na speed ufite mu maboko yawe. Iyi ni simple makeup ushobora gukora uri mu rugo, ugiye gusura abantu, ugiye mu bukwe, ugiye ku kazi, idakenera foundation. Ushobora kuba utayifite cyangwa se utayikunda. Iyo udakunda ibyo cyangwa se utabifite, ushobora gukoresha bya bindi naberetse kuva dutangira. Urakoze.